Blessing Studios. Koko ntabwo ubu mama yambyarira guki kwirirwa abantu navuza gutyo ubundi wambira niyaba nge nkazamusanga Kanyandebe ugende baranyirukanye nyine barambwira ngo dushake yombi nyine nari ngiye gutya gusa kugira ngo ndebe ko hari umugira neza wacumbikira ngaho cishwa hano tugende n'imiruho yawe murakoze amahirwe ndakubona wumvaga uzanyisha ukageza ryari ako ufite ubwenge cyangwa njye urumva nta bwenge ngira ntabwo ufite ntabwo ngira ntabwo umva nkubwire ndashaka kumenya umwana wanjye mbere ukumbwira ngo naguteye sibyo ubu se niyo waba uri inzovu watwita amezi angahe we ambwira warabye cyangwa ntabwo wabye wowe ubwo waga umwana we wamurera wangu ki kumurera se bisaba yandi mashuri ndimbwa gusa umuntu w'imbwa njye ndimbwa wowe nyine imbwa wowe ubwo se nimba ndimbwa tukaba twarabyaranye umwana nkagutera umwana ukamubyara ubwo uri ndagusetse yewe mwana njye namushakiye aho aba kangezeyo aho bansenyeye urugo icyo ni icyambere umwana njye nagombaga kandi cyane umugabo babana azi ko ari wese ubundi urambaza ni ukuvuga ngo wangurishije nabikubwiye so kavuga wangurishije umwana mbabarira we mbabarira wangurishije umwana ushaka kumenya iki ndashaka kumenya umwana wanjye hano nimba waramubyaye ugomba kumumva cyangwa se nkareba nimba tunasa umva amahoro nawe uzabanze wirere witwa no kuntu usa naho nirere se uranyosa wigeze unyosa wowe nuko mbwe nuko tayo ubwenge gusa rena tayo ubwenge barabutaye urumva nk'ubwenge nimba warangurishije umwana urumva ukaba warangurishije umwana none njyewe ikintu nagusaba ni ikintu kimwe sibyo umwana wanjye gusa ubundi turasa cyangwa ntabwo asa nawe nakora murasa nimba dusa rero ndashaka umwana wanjye umva nkubwire urumva untega amatwi neza uko uruguture wongere wumva ariko nk'uruguture njye nakuvuga icya mbere niho wansenyeye urugo ariko umwana wanjye ahantu ari namushakiraga uburere bwiza nubwo ntazi aho ari ntanazi n'aho ari ariko nzi ko abayeho neza gagusa we ndimbwa njyewe ndimbwa ubwo nimba ndimbwa tukaba twarabyaranye ubwo iki we ubwo iki mubona mubi gusa umva ntureba cyakora uretse tu cyane kuhakongera kuko nk'uko byibura tukongera tugakora undi ariko noneho shaka baba we ndimbwa sha ndimbwa ntacyo se Kanyande byagenze gute banyirukanye ngo ninjye gushaka yombi none uragira ngo ngufashe nagira ngo ncumbikire wenda nibura icyumweru nese ko nsanze n'umugabo wanjye ntawe uhari uragira ngo ngufashe ntabwo nagucumbikira adahari nese ubu ndajya hehe ko genda urebe iyo ujya urumva nazi nzaza kugushaka nawe komeza ugende ariko nawe uranyirukanye ko umugabo naza nzaza nkurebe sibyo ese wafashije basi umugabo ntawe uhari ngaho genda komeza ugende urabizi nyine ariko ufite mukaso mubi komeza ugende ngende dutaranyirana ndebe ko nabona aho ufite koko ndahari Kanyandi none se ko ujugaye kugenda bigenze bite narinze kwaka mama wawe utuntu none arari nyine ngo papa wanyu ntawe uhari bore basi sibyo wihangane ngaho genda hakosa ubu koko mwakagira imana mwuyu mwana nzamukura he koko dore iminsi aho igeze ndamushakisha naramubuze reka mpamagare Kamanzi wenda we yandusha amakuru biracamo se
gucamo umutindi yanitse izuba ntiri Kamanzi uraho neza dore na n'ubu Kanyandekwe naramushakishije naramubuze nanubu wakomeje kumubura n'ubu ngubu mvuye kumushakisha hirya no hino na ka gafoto ke n'ubu namubuze abantu bose bamushakishije wamubuze ubereka n'ifoto none wamubuze tuzamubona hamwe no gusenga Imana reka dukomeze dushakishe kandi twinginga Imana tuzamubona Imana izadushyigikira tuzamubona njyewe mfite kwizera ko tuzamubona uriya mwana wacu ni umwana w'umuryango ni umwana w'umushiki wacu tuzamubona sawa urakoze sawa Adamu Julia mwana Kanyandekwe ntuzongere kumbaza umuhungu wawe. Umuhungu wawe ni umujura, umuhungu wawe yarananiye, ikintu nkumbaza kuri Kanyandekwe ni Nina mukubaza mubaze nde? ujye umubaza nyina. Ntabwo njye nawe. Mubaze nde? Uzajya Uraho mariki? ujye umubaza umugore wamubyaje. None ndakubaza. Ntabwo uri umugore wawe. Yombabarira urwana rw'urujura njye ntabwo. Oye ntabwo uri umugore wawe. Babarira cyane. Niba unyemera ugomba kwemera n'umwana wawe. Ntabwo uko bimeze. Niba nkwemera ntabwo nemera umwana wawe kuko yarananiye. Bose ntabwo uzi ko yananiye. Ariko njye ntabwo byose. Ubundi sabe. Ntabwo byose. Ko naciye mu gikari. Ntabwo nshinzwe kumenya aho ari. Ugiye kunanira? Niba nkunaniye. Urananiye? Uzazane nyina ntahari. Hapo ndio mliki. Niba unaniwe ujye kuryama. Niba unaniwe ujye kuryama. Ntabwo uteze ku urumva udashaka. Oya nta mwanya mfite. Yewe. Nta mwanya mfite. Ntukambaze ibitandeba. Ntukambaze ibitandeba ariko. Umugore. Ugiye kumbera. Sawa niba ndimo. Reka nkubise n'igende kuko ndabona aho kumukura. Ibyo birakureba. kandi n'ubundi sha urabeshya icyo cyagendaga kibubunza ahantu hose urumva icyo cyagendaga kibubunza ahantu hose urumva bityo kurukiramo muri abo kambe ariko nkubwire uzi uko nza kukuyoboka ariko si umugabo uvuga ngo uzi ko uza kuyoboka njyewe genda kubwira ngo njyewe ukunde ariko niba ubasobanura cyangwa kuko ihagana na madamu nabona hari aho bihura n'iyi mbega urashaka ko tuzabona ntacyo agenda kuranguza ahantu hose akuranguza nyirajya gushaka abantu ntubone ugera utebuka nawe muri utebuka
urahura ndeba suri ndeba gukinira umera komera gasa muri amakuru ni meza harimo komeye none se aho ndabimeze gute oya ntegerutebuka ntegerutebuka murangira umuntu sinzi ko byagenze nategereje uravuga cyangwa ntabwo yakugeze wa mudamu uriya se nta kintu yamaye gute amaye akantu gato cyane nta kintu ariko nagombaga kukabonaho nanjye reka buriya nagukoreye umuti cyane wankoreye umuti ariko ugenda ushakisha abandi ushakisha abandi reka burya kubashaka nabashaka umunotore wose ariko burya harimo n'akantu kari mu uje rero naringiye urumva noneho reka tuzaganira ubutaha wowe ugenda ushakisha abantu tujye tubatuburira muri iby'abapfumu iby'abapfu biribwa n'abapfumu rwose barye zabakurangira benshi barahari cyane rwose nabakurangira nawe gusa ukajya ugira ikintu umenyera nanjye kuko nkeneye kurya nanjye nkabaho neza nuko ngagenda unywa akantu ukanywa rwose ubundi ugenda unshakishirize tuba tuburire ariko rwose nuko uje naringiye ubundi twari kuganira ariko ndagiye nyine ariko uburyo unshakishirize akuye umugore umbera mu mazu daforo yewe daforo baraharira daforo se wa mugore ni agasuzuguro ni ubunini ni ibiki wowe mabuja uragaramye mu nzu yanjye amezi 9 arashize utanyishyura akabagore mwabaye mu urabona ungana gutyo kumva biguha uburebure bwo kumva kutanyishyura umva nkubwire sohoka nsohokera mu nzu gira vuba ese ubundi ugire kare ndabona ntabwo kuko wangiye Desabo. Mabo, bose wambabariye mabo. Ahubwo se muragenda. Genda. Ego mama, ati. Mundi ko mwana n'ikintu kiriho. Kanyinga inzu yawe. Mama wambabariye ko. Sinshoboye gucumbikira abagore nkamereke mu nzu yawe. Reka ibyo bibazo ugenda ureba abandi butura banini barebare bumva bafite agasuzuguro nk'akawe mabuja wambabariye ariko se n'ubu ukinkaragara manini nzabyibuha nanjye ehe mabu ibintu nkoreye ntacyo reka ngende ari igihe wenda ejo yaba ari njye wari kugukodesha reka nigendere ntacyo bitwaye nigendere ariko nta ngende hano uburyo unyirukanye nta n'imerekeza nta kibazo umva mugore imana ishimwe kumviriye mu nzu sinjye ubonye gashyiga nyishigura ndi kumwe n'umwana ushinguye kandi uteye neza urumva ubu we nkugereranya n'idegede nabwo idegede igihaza cyahuye n'ifumbire mvamabuno utajya ngo ni n'ifumbire runaka cyangwa se ifumbire mvaruganda nakubwiye ko uzanyifuza uri igihaza wowe uri igihaza wagenda wagira ngo arimo gutembagara wowe uri cyabusiku wowe uri cyabusiku wowe